Yes, twongeye kubasuhuza abakunzi baho mu Rwanda Band Cell Channel itugezaho ibijyanye n'imitungo itimukanwa kugura, kugurisha ndetse no gukodesha mu mujyi wa Kigali by'umwihariko ariko n'inyuma ya Kigali naho tugerayo. So, reka rero nongere kubasuhuza nizere ko meze neza ndetse n'abatameze neza mwihangane ejo biba bizagenda neza. Kubashya amazina yanjye nitwa Marcel ndetse n'abasanzwe turabashishikariza mwese gukora subscribe, like, share na comment bikagera ku bantu benshi. So uyu munsi rero twatembereye ahantu bita Kicukiro Nyarugunga cyangwa se abenshi bahazi nk'i Kanombe, ni hafi ya Kanombe, ikibuga cya Kanombe cyangwa ku bitaro cyangwa hafi n'umudugudu Nyarugunga. So umudugudu w'abademobe, sorry. Rero tugiye kureba inzu nziza cyane iri kuri miliyoni 85 ariko negotiable. Tugiye kureba rero neighborhood yaho se cyangwa ahantu inzu iherereye. Murabona ko ni inzu nziza cyane, inzu iri mu kibanza kingana na metro kare 390 hafi 400. Murumva ko ni ikibanza kinini. Reka rero dutembere turebe, reka tubanze turebe neighborhood yaho. Iyi nzu hariya hakurya mubona kuri iriya nzu ireba hino, murabona hari umuhanda uzamuka kugera kuri kaburimbo, ni nka metero 150 ugera kuri kaburimbo. Murumva ko iri ahantu heza cyane kandi hatuwe. Murabona neighborhood yaho, yaba ari mu mpande zombi, yaba ari no hepfo, murabona hari inzu nziza cyane, amakadasiteri meza cyane aryoshye. Reka rero dutembere muri iyi nzu yacu turebe ubwiza bwayo, turebe uko imeze. Akaba ari inzu yubakishijwe mpunyu cyangwa amatafari ahiye, ikaba yubakishijwe n'amatafari yo bita ruriba. Murabona kuri korutire ni ruriba, ni amatafari ya ruriba ndetse n'inzu ubwayo arahari ku nguni, turagenda tubibona. So aha tugeze ni muri parikingi ishobora kwakira imodoka zigera kuri 3. Murabona ko nayo irisanzuye. Hanyuma hano hirya turabona design bakoresheje ni uburyo bateretseho amavaze bashyiramo indabyo zitandukanye. Iyi ni design bitewe n'uko umuntu abishaka, hano hari uwahashyira akajaride, byaterwa n'uko ubishaka. Reka rero dutembere turebe inzu yacu, murabona uko imeze, ndi kugenda mubibona. So reka dutangire turebe uko inzu yacu imeze. Iyi ni bariko, yego ni bariko, ariko ntago ariho twinjirira hano tugiye kugera. So guys, karibu dukomeze dutembere turebe inzu yacu. Aha ni bariko, bariko rwose nziza cyane, ushobora kuza ukicaramo ugafata ka fresh air n'inshuti zawe cyangwa n'umuryango wawe, biterwa uri kureba view. Yes, iyi ni bariko rero, murabona ko ari bariko nziza cyane, ahantu ushobora kwicara uri gufata akayaga ureba view yo mu Busanza. Hakurya muri kuhabona, ahantu heza cyane kandi murabona ko neighborhood nyine yaho imeze neza hano. So guys, reka rero twinjire turebe inzu yacu, ese imeze ite, ikoze ite, isikuye ite, cyangwa setting yayo bayikoze gute. Murabona aha ni muri salon, salon nziza cyane nini yisanzuye, ushobora gushyiramo salon yawe uko yaba ingana kose kandi gafitingamo. Murabona na plafon nayo ni well designed, nice one. So utuntu twose hano turakoze, murabona parti ya televiziyo naho ni heza cyane ntacyo habaye. Hanyuma tukava muri salon tukajya muri sala manje. Wow, it's a big one. Sala manje nini pe, iyi sala manje nini nk'uko muri kubibona. Hanyuma n'amatara yayo hejuru na plafon natwo tudizayininze neza cyane, na karavabo na agasirimu muri kubibona. So reka dukomeze dutembere turebe inzu yacu. Hanyuma ikaba igizwe n'ibyumba 4, tuwarete 3. Iki kikaba ari icyumba cya mbere cyangwa icyumba cy'abashyitsi nk'uko dusanzwe tubimenyereye. Hanyuma kikaba gifite tuwarete yacyo na dushe.
Toilette yacyo na douche muri kubibona ko birimo ibintu byose hano ibintu byose hano biba bidizayininze neza cyane murabibona lavabo irahari ndetse na mira yego hanyuma reka dukomeze dutembere turebe inzu yacu uko imeze guys karibu turacyagenda hanyuma tuvuye muri sala manje hano dusa twikubita mu gikoni igikoni cyiza cyane kandi kinini gifite ama cabinet meza cyane muri kubibona ni meza kandi kirisanzuye hanyuma by'umwihariko kuko twagiye tubibona mu mazu menshi niya design igezweho agomba kuba igikoni wakigabanyaho gato ariko kikagira stock pe nta gikoni kitagira stock ubusanga bimeze nabi cyane hanyuma n'amaravabo muri kuyabona top view yakaka muze ni granite muri kuzibona granite nziza cyane kandi urabizi ko arizo zigezweho ziroroshye kuzikorera amasuku mbega ku buryo igikoni rusiga kimeze neza amasuku yacyo atakugora hanyuma reka dukomeze dutembere mbibutsa ko iyi nzu yubakishijwe amatafari ahiye yes matafari ahiye cyangwa mpunyu matafari ya mpunyu murabizi hanyuma tukabona na ruriba nyuma twagiye tuzibona guys murabona ko iyi ni toilette isangiwe ni toilette na douche isangiwe na n'ibyumba bibiri icyumba cya kabiri n'icya gatatu bigomba gusangira iyi douche na toilette nta bintu byo kugaspia rwose my friends ibintu biba bihagije toilette nye toilette eshatu n'ibyumba bine numva ko ni ibintu biba bifitinga neza cyane hanyuma tukwinjira aha tugiye kureba icyumba cya master bedroom rero turinjira hano ashobora kuhashyira inkweto yego ushobora kuhashyira inkweto murabona ko ni akabati k'inkweto ni space bageneye inkweto hanyuma tukinjira nanone nitwinjira hano turahita twikubita kuri master bedroom iyi master bedroom rero nayo murabona ko yisanzuye kandi imeze neza iri well designed hano ushobora kuba wafungura ukajya ku ushobora kuba wafungura ukajya gufata akayaga hanze muri kuyibona naho ko afite bariko yaho kandi nziza ushobora kuza ukicara ugafata akayaga so ubwo rero reka tuze tujye kureba uvuye mu cyumba yego aho uryama uraje ugiye gukora douche na toilette yabyo murabibona ko hari isanzu yameze neza murabibona na mira irahari byiza cyane ibintu bimeze neza kandi biri moderne hanyuma murabibona na shower ko ihari yego hanyuma iyo uvuye muri douche uri gukora douche tuhabona hano akabati keza cyane gafite n'ikirahuri ushobora kwirebamo mu gihe uri muri dressing room yawe guys murabona ko rero ibintu birateguye neza karibu muze muhahe inzu yacu iri kuri miliyoni 85 ariko ziri negotiable ni ukuvuga ngo iyo bamaze gushima wumvikana na nyiri mari so reka tumanuke twikubite hano mu gikari murabona ko igikari cyacu nacyo kirisanzuye oh my god it's a big one kirisanzuye muri kubibona iyi ni hang cyangwa se ahantu ushobora kwanika imyenda iki ni igikoni cyo hanze nani lavabo yego lavabo ushobora gufurira ibintu bitandukanye koza ibyombo ibintu byinshi iki ni cyo gikoni cyo hanze murakibona ko nacyo kiba gifite agasitoke kacyo hariya urabona ko ni ibintu biri bipurepaye bien aha tukagira inzu y'umukozi tukagira na douche na toilette byiwe guys murabona ko ibintu birateguye kiriya ni ikigega cy'amazi muri kukibona murabona ko mu mpande z'inzu naho hari isanzuye hameze neza cyane kandi ibintu birateguye amatiyo
aramanutse neza cyane ku buryo nta kibazo gihari, yaba ari amazi y'imvura, muri kubibona ko biteguye ibintu byose gazi. Reka rero ndumva ari ibyo, tubashimire kuba mwabanye natwe umunsi ku wundi, mudushyigikira, tubashishikariza gukomeza kudutera inkunga, muduha like, comment, share, by'umwihariko subscribe. Urasharinga rwose bikagenda bikagera ku bantu benshi, kugira ngo nubwo waba udafite gahunda yo kugura ariko mugenzi washobora kuba yababonye amakuru meza hano ni Kanombe Nyarugunga, hafi no ku mudugudu w'Abademobe, ndetse ni na hafi cyane y'ikibuga cy'indege cyangwa Kanombe Hospital. Reka rero tubashimire, murakoze kubana natwe, Imana ibahe umugisha. Mwibuke gukora subscribe, my friend, subscribe, subscribe kuri channel yacu ho mu Rwanda Band Cell, channel tugezaho ibijyanye no kugurisha imitungo itimukanwa umunsi ku wundi mu mujyi wa Kigali, by'umwihariko ariko no hanze yawo. Tugerayo kuva ku muri 2,000,000 uraza tukaguha ikibanza, inzu mu mujyi wa Kigali rwose, kandi ukazamura tukageza kuri miliyari kuzamura. Karibu rero, murakoze, mugire amahoro y'Imana.